Shalom. Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka ndabaramutse mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo agaze imitima yanyu. Ndabifurije indwi nziza y'umugisha dutangiye uyu munsi, izababera indwi y'amahirwe. Haleluya. Dawudi yaravuze ijambo ryiza, aravuga ngo uyu ni umunsi Uhoraho yaturemeye, tuwunezerererwemo, tuwuhimbarirwemo. Umwami Yesu abahe kunezerwa no guhimbagwa. Haleluya. Hariho umurongo yavuze muri uyu murongo wa Zaburi ya 118, Zaburi 118 umurongo wa 45, harimo ijambo ryiza ryankoze ku mutima wanjye, riravuga ngo dukize turakwinginze, ewe Uhoraho, Uhoraho turakwingize, uduhe kugubwa neza. Reka ndabifurize kugubwa neza muri ino ndwi. Haleluya. Imana izabahe kugubwa neza, Imana izabahe kugubwa neza. Turakwinginze, ewe Uhoraho we, uduhe kugubwa neza. Umwami Yesu azabahe kugubwa neza mu miryango yanyu, muri byose Umwami azobahe kugubwa neza. Ndabakunda, abadushyigikira, abadusengera, Imana ibaha umugisha mwinshi cyane. Mukomeze kwimenyereza ubuzima bwo kuba mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'umunsi rya none ni ijambo riri mu gitabo cya Yobu. Dusome mu gitabo cya Yobu igice cya 14, umurongo wa 7 kugeza ku 9. Nshaka kukubwira ijambo rimwe riri ku mutima wanjye, rivuga ngo Imana ikurinde gutakaza ibyizigiro. Bavandimwe, ibyizigiro ni ubutunzi bukomeye. Satani ntakigere agutera ngo akumvise yuko ibyawe byarangiye. Ntibyarangiye. Kugihumeka, kukiriho, kuko wabyutse, haleluya, uracyari umukandida wo kugirirwa neza n'Umwami. Haleluya. Hariho umurongo nkunda cyane muri Zaburi uvuga ngo uburake bwe nubwo akanyisase, ariko ubuntu bwe bwamaho igihe cyose umuntu akiriho. Kugihumeka, ukiriho, hariho ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe. Ubwo buntu nibwo nkwifurije. Rero ntukigere utakaza ibyizigiro mu buzima bwawe. Hariho ubuntu bw'Imana, uracyari umukandida wo kugirirwa neza n'Umwami. Amen. Yobu yaravuze ngo igice cya 14 umurongo wa 7, kuko haracyariho ibyizigiro by'igiti iyo giciwe, yuko kizokongera kunaga, kandi imibyaro yacu ko itazobura. Haracyariho ibyizigiro by'uko igiti cyatemwe, igiti cyaciwe, igiti kitakiriho, haleluya, ko kizokongera. Urashobora kubona ubuzima bwawe ukibaza ngo mbega Mana, bino bintu bizogenda gute? Umva, haracyariho ibyizigiro. Umurongo ukurikira ukavuga ngo naho umuzi wacu wosazira mu ivu, haleluya, naho umuzi wacu wosazira mu ivu, umuzi ugasazira mu ivu, n'igishyitsi cyacu kigahera mu kuzimu, imizi yacu igahera mu kuzimu, ariko iyo cyumvise amazi, haleluya, ariko iyo cyumvise amazi, sifa kwa Mungu, gica kinaga, kigashimika nk'igiti kikiri gito. Iyo cyumvise amazi, ya mizi iyo yumvise amazi. Bakundwa, turafite Imana, haleluya, izisubira gushasha ubuzima. Umuntu arashobora kumubona ukabona mu by'ukuri asa n'igiti kitagifite ibyizigiro, igiti kiri aho, igishyitsi kiri aho, ikirimu mu yandi majambo, ikintu kiri aho kidafite ibyizigiro. Yobu yavuze ngo ariko naho imizi yacu yosazira mu kuzimu, nta mashami, nta kintu na kimwe kiriho, ariko ngo iyo cyumvise imvura, iyo cyumvise amazi, ngo kiza kinaga, kiza gisubira, kandi ngo kikamera nk'igiti kikiri gitoto. Reka nkwifurize, reka ngusengere ngo ubuzima bwawe Mwami Yesu abugwisheho imvura, abugwisheho imvura, haleluya, imvura y'umugisha. Nawe uhaguruke, mwene data, ubwo buzima bwawe urimo ntutakaze ibyizigiro. Haracyariho ibyizigiro, haracyariho ibyizigiro. Ntukigere wihebura ngo uvuge ngo ubuzima bwanjye bumeze gute, ubuzima bwanjye buzogenda gute, nzobaho gute? Haracyariho ibyizigiro by'igiti iyo cyatemwe, kuko izokongera kunaga. Haleluya. Iyo cyumvise, iyo bwa buzima busharira bwumvishe amasengesho. Dufite Imana izihindura, dufite Imana izikuranya imyanya n'ibihe. Haleluya. Ndakwifurije, mwene data, kudatakaza ibyizigiro, kuko umunsi cya giti cyumvishe imvura, cyumvishe amazi, kizosubira kunaga. Hari umunsi ubuzima bwawe buzosubira kunaga, hari umunsi uzoririmba ishimwe. Reka dusome muri Yesaya 41 umurongo wa 18, haravuga ngo nzoziburura inzuzi mu mpinga y'umusozi y'uruharambuga, ahantu hatari ibyizigiro, ariko aho Imana ifite imbaraga zo kuhahindura imbizi z'amazi. Nzoziburura. Reka gutakaza ibyizigiro. Urashaka kubona ubutayu mu buzima bwawe gusa, ntutakaze ibyizigiro. Imana iravuze ngo nzuziburure inzuzi mu mpinga y'umusozi w'uruharambuga n'amasoko hagati mu myonga. Ubugaragwa, ubutayu, nzobuhindura ikidengeri cy'amazi. Haleluya! N'igihugu cumye nzogihindura imbizi z'amazi. Igihugu cumye, ahumaganye, hatari ubuzima, nzobuhahindura imbizi z'amazi. Glory, haleluya, haleluya! Tutakaze ibyizigiro, dufite Imana izitobora inzuzi mu bugaragwa. Haleluya! Dufite Imana izitobora inzuzi mu bugaragwa. Oh, haleluya! Ubugaragwa nzobuhindura ikidengeri cy'amazi, n'igihugu cumye nzobuhindura imbizi z'amazi. Igihugu cumye, urashobora kubona ubuzima bwawe busa n'ubwumye, ndagufitiye inkuru nziza: tutakaze ibyizigiro, shishikara gusenga. Haleluya! Dufite Imana iziziburura inzuzi mu mpinga y'umusozi y'uruharambuka. Ahantu hatari ibyizigiro, Imana ngo iziyameza, iziyatobora inzuzi. Umva, mu bugaragwa, mu butayu, nzohatera ibiti by'amasederi n'iby'imishiti n'iby'imihadasi n'ibya elayo. Kandi mu gahinga nzohashyira ibiti by'akajwari n'iby'imidari n'iby'imiteyashuri bikurane. Mu butayu hazomera ibiti. Haleluya! Reka gutakaza ibyizigiro. Umva umurongo wa 20 rero, uvuga ijambo rikomeye cyane, riravuga ngo kugira ngo barabe, bamenye, bitegereze, batahurire hamwe. Haleluya! Hari abazobiraba, hari abazobyitegereza ngo batahurire hamwe yuko ukuboko k'Uhoraho ariko gukoze ibyo. Amen! Kuko ukuboko k'Uhoraho ariko gukoze ibyo, kandi Uwera wa Isiraheli ari we yabiremye. Ukuboko k'Umwami niko gukoze ibyo, kandi Uwera wa Isiraheli niwe yabiremye. Amen! Yesu akora igitangaza. Tutakaza ibyizigiro. Mukundwa, wewe wari kuranumviriza, ntukigere utakaza ibyizigiro mu buzima bwawe. Oh, haleluya! Ntukigere utakaza ibyizigiro. Hari umunsi bazovuga ngo ukuboko kuhoraho niko kwabikoze. Reka gutakaza ibyizigiro, reka kuvuga ngo ubuzima burahagaze, reka kwirirwa widoga, reka kwirirwa widoga. Haracyariho ibyizigiro by'uko mu butayu Imana ishobora kuhatobora inzuzi z'amazi. Mu butayu ngo arashobora kuhatera ibiti bikamera. Haleluya! Haracyariho ibyizigiro. Ndangirize muri uyu murongo wanditse muri Yesaya 40, umurongo wa 29, haravuga ngo niwe aha inkomezi abadendebukiwe. Amen! Kandi utagira intege amwongera inkomezi. Umwami Yesu akongera inkomezi, niwe azaha inkomezi abadendebukiwe. Uradendebukiwe? Umwami Yesu aguha inkomezi. Haleluya! Imisore yodendebukirwa ikaruha, n'imisore y'imikangara yo kwica igatemba, ariko biteze Uhoraho bazokwama biyibura mu nkomezi sha. Reka gutakaza ibyizigiro, itega Umwami wawe. Abiteza Umwami wawe bazokwama biyibura mu nkomezi sha. Oh, haleluya! Ndakwifuriza kwiyibura mu nkomezi sha. Bazodugisha amababa nk'ikukuma, biruke ntibaruhe, bagende ntibadendebukirwe. Haleluya! Ntukigere udendebukirwa muri buno buzima. Shishikara, reka gutakaza ibyizigiro. Umwami wacu arashakora kugeza n'ubu. Yesu aguha umugisha, Yesu aguha umugisha. Haracyariho ibyizigiro by'igiti iyo cyatemwe kizokongera kunaga, kizokongera kunaga. Haleluya! Niwe aza atobora inzuzi mu mpinga y'imisozi y'uruharambuka. Ahantu hatari hari ubutayu, iyo waza hamera inzuzi. Imana yo mu ijuru igushoboze cyane. Umva uyu murongo wavuze wa nyuma ngo ariko abiteze Umwami wabo bazokoma biyibura mu nkomezi nyinshi, bazokwiruka ntibaruhe. Haleluya! Bazogendesha amababa nk'ikukuma, biruke ntibaruhe. Haleluya! Umwami Yesu akongereza imbaraga. Tukigera utakaza ibyizigiro, tudendebukirwe. Yesu aracyari ku gikorwa cyo kukugirira neza. Dusengane nawe. Turagukunda Yesu, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, turagushimiye kubw'ijambo ryawe Mana. Ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe rirarema. Ubuntu bwawe bwinshi bwiyongeranye ku buzima bwacu Mana. Amahoro y'Imana aruta uko n'abantu bose yashibamira imizima yacu mu izina rya Kristo Yesu, amen. Yesu abaho umugisha, mugire indwi nziza y'umugisha. Ma.